cette année, je suis au Conseil national, je suis dans le Haïmana, je suis au Christ, je suis au Maragas, je suis au Maragas, je suis au Christ, je suis akarere ka ngoma turashima cyane kiliziya gatolika by'umwihariko diyoseze ya Kibungo tubanje kubashimira ko mwahurije hamwe urubyiruko rungana gutya rusaga ibihumbi 500 nk'uko nari ntangiye mbivuga ni imbaraga z'igihugu kandi zubaka ariko by'umwihariko ni abana b'abakristo turabashimira rero ko mwabahurije hamwe kugira ngo mwongere mubahe impanuro zibubaka mu kwemera ariko zibubaka no mu buzima busanzwe turabashimira uruhare runini mugira mu kuzamura ibikorwa bifitiye abanyarwanda akamaro turishimye nk'akarere ka Ngoma kuba twakiriye aba bajene turashimira byinshi dufatanya birimo uburere n'uburezi nk'uko tubibona hano imbere yacu ariko nyakubahwa Padiri Homonie nejejwe n'uko aba bajene bambaye mwarakoze kubambika gutya ibi bisobanuye byinshi idarapo ry'igihugu ni ikintu gikomeye cyane kandi twubaha ubu kuba bariya bambaye icyatsi abangaba umuhondo bari ubururu murumwe kuko idarapo ntiribamo ibice ndabeshya turashimira cyane kiliziya gatolika kuba mwaratekereje mugategura iyi forumu y'urubyiruko rwa diyoseze ku nsanganyamatsiko igira iti muri iyo minsi mariya yarahagurutse agenda yihuta nk'uko twabibonye hariya urubyiruko mukomeze inzira mwatangiye inzira nziza yo gukunda imana iyo yaturemye ikaduha ubuzima ikaduha imbaraga mukomeze gukunda u Rwanda kandi mwaranire kurwubaka mugomba gukora mudategereje abandi baza kubafasha kuko akimwana akazi kurihize turabashishikariza kandi gukangukira gukora cyane kandi mudasuzugura imirimo imwe n'imwe cyane cyane y'amaboko hari urubyiruko rwinshi rusuzugura imirimo y'ubuhinzi ariko mu by'ukuri 70% y'abanyarwanda bakora ubuhinzi kandi nirwo igihugu cyacu gishingiyeho ndetse n'afurika y'iburasirazuba kandi murabona uko u Rwanda rugenda rutera imbere kurusha ibindi bihugu n'ubuhinzi bubigiramo uruhare ariko nanone turabashishikariza kwiga cyane mushyizeho umwete aha twicaye aha bapadiri bari ni mwebwe ejo muzaba muhicaye ko ni Rwanda rw'ejo turabashishikariza rero gukora mushishikaye cyane gukunda imana murusheho no gukunda umurimo no gukorana umwete rubyiruko ni mwe mbaraga z'igihugu ni mwe mufite byinshi igihugu kiri mu maboko yanyu ni mwe mushobora gutanga ibitekerezo bishya byashingirwamo gukomeza guteza igihugu cyacu imbere
turabashishikariza rero kwirinda ingeso mbi za hato na hato zirimo ibiyobyabwenge abana batuvugiye ibisabisho babikomojeho urubyiruko rwinshi rwasaritswe n'ibiyobyabwenge n'izindi ngeso mbi mwebwe muteraniye hano turabifuza kwera imbuto mu rundi rubyiruko mumerewe nabi kubera kubatwa n'ibiyobyabwenge birimo ubusinzi urumogi n'ibindi uburaya n'ubwomanzi nk'uko byagiye bigarukwaho ubusambanyi n'inda za hato na hato ndetse bamwe batwara bakiri bato twizeye ko mwebwe muzafasha igihugu cyacu gukumira ibyo byose tugaharanira dufatanyije kubaka u Rwanda rw'ejo ruzira ibiyobyabwenge tukaba kandi tubasaba ko muri hano w'umusemburo mu bukangurambaga tugenda dufatanyamo na leta nk'uko babigarutseho burimo kugira umuco w'isuku nk'uko tubibona mukeye hano mubijyanye no mu midugudu yanyu byarushaho kuba byiza cyane hano twumvisemo urubyiruko rw'abakorerabushake namwe murimo turabizi mwadufashije byinshi nk'uko padiri mukuru yabikomojeho ubu turi hano kubwiforumu kubera uruhare rwa ruriya rubyiruko mu bikorwa bakoze bitandukanye mu kurwanya icyorezo cya covid-19 bafasha igihugu cyacu mwongere mufashe tubahe amashyi ikadukiza kiriya cyorezo uyu munsi mukaba muhuye turabasaba rero gukomeza kuba umusemburo gukora ubukangurambaga butandukanye hari byinshi biba tubireberera kandi byangiza urubyiruko birimo guha abana ibisindisha inzoga ibyo byose mujye mubyamaganira kure ahubwo mwitabire gahunda nziza za leta dufatanyamo zirimo gukangurira abaturage kujya mu bwisungane mu kwivuza muri ejo heza ndetse no mu gufatanya gukemura ibibazo bibangamiye imibereho y'abanyarwanda kuko nibo bakirisitu n'ubundi duturanye nabo nsoza rero narondogoye cyane tubahaye ikaze mu karere ka Ngoma
urubyiruko ruteraniye hano kuzaba intumwa nziza ubutumwa muzakora hano urubyiruko muzabugeze mu rundi rubyiruko rwasigaye hariya aho mwaturutse mu miryango ndetse n'urungano muzasanga mu midugudu mutuyemo dukomeze rero kuvuga neza ngoma turabakunda kandi turabarinze ntimuzahungabana mukomeze kugira forumu nziza.